Igitondo cyiza, tubaha ikaze mu kiganiro Lumata nk'uko bisanzwe. Njye ni Théogène Kayiranga kandi mbashishikariza no gukomeza gukurikira ikiganiro soir tugezweho na Bizimana Adrien. Ikaze kandi umugisha w'Imana ube kuri mwebwe mwese, aho muherereye hose mu buzima burimo ubwo ari bwose. Umugisha w'Imana ugusange aho uherereye hose, ku musozi utuyeho ari hose, mu kazi ukora, mu rugo rwawe. Umugisha w'Imana ukugereho kandi ibyiringiro byawe bikomeze bishimangire ko uri umwana w'Imana kandi ko udashobora gusubira inyuma mu ntego yawe yo kumwizera no kumuha ubuzima bwawe bwa buri munsi. Reka dusenge. Mwami Yesu, turagushima cyane muri iki gitondo cy'umugisha uduhaye. Turakunze kugira ngo uzubane natwe, tugire neza, utwiteho, ube mu ruhande rwacu. Mwuka wera naze adufashe kumva ibyo tugiye gusoma, kugira ngo bitaba gusoma amagambo asanzwe y'ibinyamakuru cyangwa n'ibindi bitabo, ahubwo Mwuka wera aherekeze ijambo ryawe, ariduhumekeremo, riduhindure kandi ritwigishe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Igitondo cyiza ni mu Mateo tout le monde. Good morning to everybody. Tubahaye ikaze cyane muri iki gitondo cy'umugisha. Tugiye gusoma none ijambo ry'Imana, kandi niringiye ntashidikanya ko naryo riza kurugira umumaro mu buzima bwacu. Nk'uko bisanzwe dukunda kugira siroga ivuga ngo c'est la parole dans la simplicité et dans l'authenticité. Ni ijambo ry'Imana mu buryo bworoshye butarimo ibirungo byinshi, kandi imbaraga y'ijambo ry'Imana ikarushaho gucengera imitima yacu. Muzi turasoma mu gitabo cyo kubara ibice bya 23, umurongo waho wa 9. Aravuga ngo kuko nitegeye ubwo bwoko ndi hejuru y'ibitare. Kuko nitegeye ubwo bwoko ndi hejuru y'ibitare, sorry, ntabwitegera ndi mu mpinga z'imisozi. Dore n'ubwoko buturu kwabwo ntibuzabarwa mu mahanga. Ninde ubasha kubara umukungu w'ubwoko bwa Isirayeli, cyangwa ninde ubasha kubara igice cya kane cya Isirayeli? Icyampa nkipfira nk'umukiranutsi nk'uko abakiranutsi bapfa, iherezo ryanjye rikaba nk'iryabo. Baraki abwira Balamu ati, ungenjeje ute? Nakuzaniye kuvuma bisha banjye, none uhesheje umugisha, ubahesheje umugisha musa. Amusubiza ati, ibyo Uwiteka ashyize mu kanwa kanjye sinkwiye kwirinda, akaba ari byo mvuga. Baraki aramubwira ati, ndakwinginze wino nkujyana ahandi ari ubashe kubitegera, kuko witegeye imbere imwe yabo gusa, ntubitegere bose, abariho ubamvumirira. Aya magambo niyo tujye kuganira, ni amagambo abenshi murayazi, amagambo ya Balamu na Baraki. Amagambo Balamu yasabye Baraki ko ajya kumuvumira abantu b'Imana, ariko ntiyaba akibavumye, ahubwo amagambo amusohoka mu kanwa aba amagambo y'umugisha, amagambo y'ibyiringiro, amagambo yo kubahesha amapromesi mashyashya. Aha rero niho tugera tukavuga ngo Imana ni Imana, kandi Imana ntabwo ari nk'abantu. Niba yarakugize umwana wayo, ikaba yaragutoranije ikaguha umurimo wayo, ikaba yaragutoranije ngo uyikorere, iguha na assurance y'uko izagutabara mu bihe bigoranye ushobora kunyuramo, mu bihe by'ubuzima binaniza umutima n'umubiri n'ubwenge byose, Imana igusezeranya ko izaba iri kumwe nawe. Kristo rero ari kumwe nawe mwene Data, niba yaragutoranije. Gusa icyo twe dukunda kugira ni uko twitwara nk'abantu batatoranijwe, twitwara nk'abantu badafite imbaraga, twitwara nk'abantu badafite ibyo byiringiro, twitwara nk'abantu batazi iyo bava n'iyo bajya, bigatuma tutabasha kugira imbaraga zituruka muri uko kwizera. Ariko uyu munsi turamutse duhagaze mu cyuho tukavuga ngo twebwe twaramagaye, turi abana b'Imana, ntabwo dukwiye kwitwara nk'uko abandi bose bitwara. Twatangira kubona imbaraga ziri mu gukorera Imana, ziri mu kumvira ijwi ry'Imana, ziri mu kuvuga ngo dawe ni wowe dukeneye, ni wowe duhanze amaso, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe banze, kandi ni wowe Alpha and Omega, ni wowe tangiriro ukaba n'iherezo. Uyu nguyu yagiye yitegera ubwoko bwa Isirayeli arabwitegera, maze kubwitegera kuko yari ahawe icyo kiraka cyo kujya kuvuma,
atangiye kuvuga avuga amagambo yo kwatura umugisha. Baramu arababara, Baramu arababara cyane, aramubwira ati ntabwo wabitegereje neza, ntabwo wabarebye neza, warebye ku ruhande rumwe rw'impinga, genda ahandi urebe ahandi wabona igice hanyuma ubavume. Aravuga ati ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo nabavuma, ntabwo nabavumye. Ahubwo atangira kwatura umugisha, kuko nitege ubwoko ndi hejuru y'ibitare, nkabwitegereza ndi mu mpinga z'imisozi, dore n'ubwoko buturu kwabwo, n'ubwoko buturu kwabwo, ntabwo bameze nk'abandi bantu bose, ntabwo bameze nk'abandi bantu bose, ntabwo bakora nk'abandi bantu bose, ntibavuga nk'abandi bantu bose, ntibambara nk'abandi bantu bose. Ubwoko buteye ukwabwo kandi butura ukwabwo, ubwoko bufite izindi mbaraga, n'ubwoko bufite andi mavuta, n'ubwoko bufite ukuntu bubayeho, n'ubwoko. Bene data, ikintu kimbabaza ni ugusanga twarakiriye imico yandi, imitekerereze y'abandi yaradutwaye, ibyo abandi baha agaciro, ibyo duha agaciro, nyamara ubwoko butura ukwabwo n'ubwoko bugomba kuba nyine buri set apart. Ni ku ijambo ry'icyongereza rivuga they have been set apart, bashyizwe ku ruhande, baratoranijwe. Nuko ufata ibishyimbo byinshi cyane ukayontoramo injonjore zikajya ku ruhande, hanyuma ibishyimbo bizima bikajya nabyo ku ruhande, n'imbuto nzima, n'imbuto imera, n'imbuto itanga izindi mbuto nyinshi. They have been set apart. Ubwoko rero who have been set apart ni ubwoko bugomba kwitwara nyine nk'ubwoko bwarobanu, ubwoko bwatoranijwe. Ariko uyu munsi urasanga abantu bafite imitekerereze idatandukanye cyane n'iy'abisi. Iby'abisi baha agaciro, nibyo natwe duha agaciro. Iby'abisi bavuga ko biri impotanti mu buzima, nibyo natwe tuvuga ko biri impotanti mu buzima. Uko babuze amahoro natwe tukayabura, hanyuma itandukanye ryo gutunga Kristo no kutamutunga rikabura, kubera ko twananiwe no gufata imyanzuro y'ubuzima ituma twebwe tugira amahoro, ituma twebwe tugira amahoro. Even amidst the challenges and adversities, no mu gihe cy'ibibazo n'ibintu bica intege, twebwe ubwoko bw'Imana twavuga ngo dufite amahoro. Amidst challenges and adversities, mu gihe cy'ibibazo n'ibica n'urucantege, twe tukagomeza dufite amahoro. Nta kindi gituma tugira amahoro ni uko hari principe z'ijuru, principe z'ijuru, amahame y'ijuru tugenderaho atandukanye n'amahame y'isi. N'ubwoko bwatoranijwe, they have been set apart, ubwoko bwatoranijwe bushyirwa ku ruhande, bushyirwa ahantu pembeni, habwo kugira ngo bubashe kwerekana icyitegererezo cy'uko abana b'Imana bagomba kubaho. Tugomba rero kugira imitekerereze ihindutse, imimerere ihindutse, bityo ubuzima buzaturyohera bube bwiza. Kandi nta muntu ushobora kuzaza kuvuma ubwoko bw'Imana abuziza ngo iyo mitekerereze yabwo myiza bakuye ijuru. Dore n'ubwoko buturu kwabwo ntibuzabarwa mu mahanga. They will never be among those ones who are not believers, who are not the children of God. Bango, from the top of the rocks I see him, and from the hills I behold him. No, the people shall dwell alone, and shall not be reckoned among the nations. Shall not be reckoned among the nations. Ni ukuvuga ngo n'ubwoko undi butabarirwa mu isi. Hallelujah. N'ubwoko butabarirwa mu isi. Iri jambo rirabisobanura neza. They shall not be reckoned among the nations. Ntabwo bazabarwa mu mahanga. Ntabwo ari abantu b'isi. They are not part of this world. Ubwo batari abantu bo muri iyi si. They belong somewhere. They belong somewhere. Bagomba kuba ari abantu babarizwa quelque part. Bagomba kuba ari abantu babarizwa mu yindi si. Bagomba kuba abantu babarizwa mu yindi dimension. Bagomba kuba ari abantu bafite andi mavuta. Bagomba kuba abantu niba bumvise bavuga, wumva ubuntu bw'Imana, wumva urukundo rw'Imana, wumva igikundo cy'Imana. These are the people. These are the people. Abandi bo bantu baze baraki atangije kujya kuvuma, ageze aravuga ngo aba bantu ntabwo bavumwa, aba nta muntu bakoraho. Haleluya. Nta muntu ushobora gukoraho kuko uri umwana w'Imana, uri umwana w'Imana. You have been set apart, washyizwe ku ruhande. Abo bantu ntabwo ari abantu bavumwa, ntabwo ari abantu bakenyege, ntabwo ari abantu umuntu yifatira uko yishakiye. Hari igihe usanga mu buzima bwacu bwa buri munsi abantu badufata uko bishakiye, bagashaka kutugenza uko bishakiye, bakavuga ibyo bishakiye, bakatura ibyo bishakiye, ariko ntabwo bazi ko turi ubwoko utavumika, dufite imbaraga, ntabwo turi abantu baho ngaho. Nyamara ndabwira abantu ngo iyo tuza kuba turi abantu basanzwe, twari nado guhitamo kugendera mu nzira zisanzwe, ariko kubera ko turi abantu basanzwe, kubera ko twatojwe n'umwami udasanzwe, turi ibikomangoma, turi abatware, turi abami, turi ubwoko utavumika. Nibwira ko
Baraki yahuye n'akaga kubera ko yaragiye ahura ategekwa kuvuga ibyo atagombaga kuvuga, ategekwa kuvuga ijambo ritandukanye n'iryo bari bamushyize mu kanwa. Umwami wacu Yesu Kristo ahabwe icyubahiro, yatura umugisha, yatura ibyiringiro, yatura amahoro, yatura ubwiza, yatura prosperite, gutunga no gutunganirwa, yatura imbaraga zidasanzwe ku bwoko bwa Israheli. Hanyuma abwaturaho umugisha ukomeye cyane, aravuga ati bazaguka, bazakomera, bazaba ubwoko bunini cyane, ubwoko bw'ubunyembaraga. Yatura umugisha maze Balamu arumbirwa cyane. Hanyuma Balaki aramubwira ati nonese ko ari byo Uwiteka ashyize mu kanwa kanjye, uragira ngo sinkwiye kwirinda akaba ari byo mvuga? Avuga ati Uwiteka niyo komandoma yampaye, Uwiteka niryo bwiriza yampaye, ntabwo ndi ubusanye n'ibyo Uwiteka yavuze kuri ubu bwoko. Hanyuma Balamu bwamugera ku wundi musozi kugira ngo abashe kureba urundi ruhande, abuvume, ariko n'ubundi ntabwo yigize yatura umuvumo, ahubwo yatuye umugisha. Haleluya! Uwiteka aguha umugisha no mu gihe hari abantu batabishaka. Aguha umugisha no mu gihe hari abantu batakwifuriza umugisha. Aguha umugisha no mu gihe ibyawe bisa nkaho byamizwe bunguri. Uwiteka aguha umugisha. Aguha umugisha igihe bigaragara ko bitashobokaga mu maso y'abatagukunda, y'abatakwifuriza ibyiza. Aguha umugisha yerekane ko uri ubwoko bwatoranijwe. Haleluya! Yerekane ko washyizwe ku ruhande. Yerekane ko wemewe n'Imana. Yerekane ko ijuru rikwemera. Yerekane ko ijuru riri kumwe nawe. Yerekane ko ijuru rigushyigikiye. Haleluya! Uwiteka aguha umugisha, abyerekane mu maso y'abatizera, abyerekane mu maso y'abapagani. Ugira umunsi mwiza. Ntabwo uvumika, urashyigikiwe, uri kumwe n'Imana, kandi Yesu aragukunda kurenza uko wabitekereza. Ntabwo uvumika, uri ubwoko bwatoranijwe, kandi urubyaro rwawe n'abazagukomokaho bose, byose izina bararifite. Umwami wacu Yesu Kristo ahabwe icyubahiro. Dusenge. Mwami Yesu, turagushimye kuba dutoranije, ukatugira abo turi bo, turi ubwoko butavumika, kubera ko ariwe wadutoranije, wadushyize ahirengeye, utuvana mu moko, mu mahanga, kuko tutari abanyamahanga, kuko turi ab'ijuru. Data, niyo mpamvu watugize abo turi bo uyu munsi wa none. Tanga umugisha wawe, fungura imiryango, tanga umugisha wawe, werekanisha ubugwaneza bwawe ko turi ubwoko butavumbika, werekanisha urukundo rwawe ko wadutoranije, werekanisha ineza yawe ko uri mu ruhande rwacu, werekanisha ineza yawe ko ari twebwe wagize ubwoko bwawe, utubeshejwe no kwizera umwami wacu Yesu Kristo. Genda natwe ube mu ruhande rwacu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ugira umunsi mwiza, Yesu abanezeze. Amen.